My heart beating, I'll be waiting for your love. Come and looking now. It's not the first time go. Sentimiento 전쟁 웃기라. When 누가 tutana bonana. Sentimiento 전쟁 웃기라. When 누가 tutana bonana. When I just put them on my bandi. Ina she kiss me login. Falling just to log in. Yeah, just to log in. Oh, and I just put them on my bandi. Ina she kiss me login. Falling just to log in. Yeah, just to log in. Bavuga cause she's so tricky. She's really gonna hurt my feelings. If your bavuga they don't hurt me. Cause she doesn't even. ariko uvugisha ikintu cy'ikijura nk'iki cyuma muvuga niki sije nakwibye iki wabuze ubwo utekeza kabiro mano kriya mu muri kutari kureba neza sende uzagira ngo ufite ikibazo ize neza cyane uracemo narime nta kibazo avuye muri refasi oya ntabwo nagiye wagiye ko nanakutakazemo ntari suruzi komeri yansuye se mfungo we ntari imba yagusuye kurumva ko amafaranga ahari nanjye nuko ntashatse kujyamo ko nayo ndafite yego akora bizi ko utayandusha icyo wavuga byose uzundi mbwira ushaka kugera ku kivuga ibyo ngiye nshaka ko twiganirira tu ushaka ko tuganira ku kizero vuga icyo ushaka ko tuganiraho reka mubwire rero urumva ko ni nusigaye meze ngiye nsigaye mbana mwitegereza buri munsi tugiye classe nkakunyiraho tugiye gukina ngiye nshaka ko twikundanira kandi biri seri ukundana nande nkundana nawe je nkundana nawe yego ese ko birasekeje nta nubwo nabishaka guseka pe kuko nta nubwo bishimishije habe na gato Wabite byawe umeze neza uzi ko mbona uryamye muri classe ufite iki kibazo tucanyire no mu ndariro yawe bisanzwe nta kibazo umunaniro ntabwo uryamye rimwe nk'abandi se ngake wimbeshye ndabibona ko ufite ibintu by'ibibazo ntekerezo za ntabwo ziri hano hafi ikibazo ni iki ahubwo usubona we nta kibazo ufite nta na kimwe ako nta nubwo wamenya ko ufite ikibazo ntabwo wabimenya bitewe nawe ubwawe ukuntu umeze ngaho se ndabura numva mbanza mubwire njye ntabwo nakundana nawe cyambere sinjya nkundana n'abantu banyura urumogi yego si neza ko ndumwa se cece kubanza wumve cyangwa umwe niba ndashaka kubyumva ntabwo ngenda sinkundana n'abantu banyura urumogi itabi ubundi ubona uzigeza ku kireba ukuntu umeze ubu umuhungu udafite future ubona ngendo ndeba uhere ku mutwe ugeze ku kirenge njyewe nuko ukundana nawe uri kigoryi sinzi nurakomeza gutyo sinzi ko ari n'umukobwa uzakwemera muri kino kigo yego arakumbeshyera sibyo ibintu byose nabyo mwase ako uri gicucu uri kigoryi kimwe n'abamenye agiye kwisengera iki kibazo ufite tucana birenze ibibazo byo mu rugo byawe bitavuze neza nyine nazimenye urugo abaki baratubye hafi utanyina akunda gukubita mu pole kandi ntabwo aba ushaka kumusiga mbere nkubwira ni ku isi ibibazo ntabwo byabura se ujya gusenga njye nakumenya se ujya gusenga njye sinjya nakumenya ko wajyanye n'ubwa mbere nkubonye aho cyeza ibintu njya nkubonaho nka wese uyu umuhungu ni mayibobo yo mu muhanda ni ikibuko buri sinzi aya ari kumbeshyera ako n'ubundi nzira karengana ko bwa Yesu zahozeho niba ari ukumfata ikiza nuko imbere y'Imana ndumwe kumba uzi kuri inzira karengane ndi inzira karengane nyine ariko uziko ibigoryi ni byinshi pe baba we chape uri kigoryi uri gicucu uri kurengera sinzi nimba utekereza gute
aho kuba wanatinyutse ukaza kumbwira ubwo buteshwa bw'ubugambo bw'ubugoryi ngo tangiye kurengera niba ndi kurengera bigenda nta kibazo n'undi umukozi w'Imana n'ubundi wamvuga nabi ngiye kiziba nuko imbere y'Imana umukozi w'Imana wowe umukozi w'Imana ariko nanone ntabwo wakwica kariyeri yawe ntabwo wakwica future yawe ibibazo byirengagize byo mu ngo n'urugo wicara cyane kandi turahari ntukagira ikibazo ngo bigongo uzarizo tubwire tumenye sibyo ntabwo ari byiza kwihererana ibibazo nk'ibi ngibi gerageza nyine ushabuke ujye mu bandi reka kwigunga sibyo byabaye byinshi ihangane ngaho genda mu ishuri nawe ufate za muti utaza gucekinga ko wazifashe neza ngaho genda undi wereka manze nkubwire kuba nanje no kukureba nta n'ibyadanje urumva wowe n'ubundi uri na mugufi yarumva n'ubwo utazongera no kuza umenyera wegenda utazongera no kugira utunamenyera wowe wivugisha ubwo Nsabye umuze guteze. Shameze neza. Mani wanyerereje byataye ntabwo utegereje byaganje. Sorry pe. Yes, muzego. Baranyirukanye nyine tu. Kare byumva nase bakoze. Sizi nanjye ukuntu byagenze. Ngiye kumva nyine ni materi nsangana na tetatu yariya. Muzi ukuntu yansebeje. Gusa ngenda kwizeresha kujana. Twahindutse. Chade igitangaje nyine man yansanganye na teta. Sikuna yanwaye nk'igisambo se. Nyine ndapakiza ndatashye. Nese ugiye kwitutaye wanyu. Urwataye imbere uriya mubyeyi uvuga gute? Papa yakora abanyabikazura bigenza gute? Cha gahunda ni yayindi nyine ngiye gushaka kuntu ngura umubyeyi hanze. Deni nkubite icyumweru nzaza nyuma nyine y'icyo cyumweru gusa ngo service gato nagusaba. Uzagende basi ugerageze umvugishirize tete sibyo ugende mwana mubwire ko biriya bintu nabikora kuba mbeshye basi umva se mubwira walahi byaziriya boro kabisa ngewe narakatiye wumva ukuntu ibintu ari danje ndanarwaye arizo zivura amara hafi ibintu bari kuzana muri iyi minsi ishire mu buye buryo se zose ni fresh ariko ngewe wumve ko nakatiye ahubwo nayo nakubwira ngo ukatire bya bintu wapi ikibazo cyawe ntabwo wumva yesi ahubwo we ndabura fresh man zigukome man hapi reka ahubwo mbabarire ni nanjye ndumva mfite igisebo muri njye mwana shabyo gusa nyine nzamukuvugisha kuko ngenda kwizeye byatanze ko wahindutse nzamukuvugishiriza nawe ujye umvugisha ndaza kugenda mukubwire nyine kuba unyizeye byonyine nabyo biri mu bintu nyine bihagije gusa nyine wumve ngo noneho ibyo bya telefone ni materi sinzi ikintu dupfa mwana cyane ibisanzwe akunda kwitendeka ku bantu we nabirenze nzi ko gusa utabikora nyine so ubwo nyine ntari binanze kugenda nakubwiye ukuntu bimeze gusa uzasigare basi uvugisha nzakora uko nshoboye nzamukuvugishiriza cyane saa nyine bayi nakundi nyine ibyo bintu reka kubimbwira narakatiye ahubwo reka nkubaze ko mbona wirwana n'abatipe aba nta kuba n'aba bebi aribyo ni ibisanzwe nawe nkubariza akabazo k'amatsiko se nta kaniga karakwinjirira se kandi none imana izo bora nakoze nese ko wirakaje reka mani kumbwiza shit man ariko nta birenze umuntu akoje nk'ibintu bisanzwe bereka kwirakaza hafi ya kare izo bora man nako twavugana ibyo muri classe byagenze gute ngo abantu barwanye umva muri classe barwanye ubwenge abatipe barwanye bakubitanye
noneho twari turi gufara si uko kinacitswe ukuntu numvaga se ndi wiyamaye icyatubabaje muri domu ukuntu nawe icyatubabaje nuko Petroni yahise ariko Petroni yamfasha gukiza bararwana twese kubakiza bye byatunaniye ariko Petroni kubera ukuntu ari urusore umva yabakije mu minota 2 ubwo mu kanya biraca no ku makuru se kuki batamukubise ngiye numvaga bundi kandi materi bagafata kiriya kigo ngundi wamubasha ntago wamubasha pe se ubwo kutari kumwe na Binko kandi ari muri weekend kiriya kigo gikireke mani uyu kubiswa mbwa story zawe kiriya kigo ngiye nta kintu nyivugana nawe nese Binko mwapfuye iki ni ibintu biri ariko nta kintu ngiye nayo aka none nabona akari agatipa ari agasore k'amabwa nta kintu kazakumarira n'ubundi ni ikigo nubwo nanjye nawe uzuneta muri iki kigo uzamwitwarire Binko mwigumirire pe uzamwitwarire ndamuguhaye uzamutware nubwo nanjye nawe uzuneta muri iki kigo uriya mutipe nanjye sinamwemera ntabwo ari nk'ukamafu sibye no kumwemera kumubona pe ubona ari umuntu muzima ugenda ko nta bintu bizima avuga gusa tuvuge ko nta bizima yagutagamo ibizima by'ikizi se yaba binamo nakabaye naratandukanye nawe wabona na Demire zuze yagakomana Demire zo umuntu ubwira ati ndashobora iki n'iki nta kintu kizi muri ubu ngira kumurira reka nigumire ndi singo niba ari ibyo byo gukora nimba ushaka umuntu wo kuba uri kumwe nawe weekend cyaza umwanya yawe niba rumeze nka Binko mwigumanire pe ahubwo dukomeze nyibwiye ibya Binko tubivuga n'undi byararangiye class yanjye ngiye komeza umbwira story undi byagenze abakobwa b'inshuti zanjye bateretwa na wa musheri w'umwe ateretwa na bombi suze umusheri wa Linda muzi batereta bombi ibaze nyine ukuntu abatereta bose nyine umva ngiye nabuze ahantu wallahi ngiye nabuze ahantu nyine mpera mbibabwira ndabizi njye mfite amakuru ijana reka nawe nibigo mbese niba batazi ko batendeka nyine niba rero nampura n'umwe mva nahita nyine mbimubwira ariko nanone nkabura ahantu mpera mani ngiye kubona uzababwira bareke bihorere umva n'ibyabo n'utazi se kumenya nabo batendeka mu kanya biraca ku makuru urabibona mu kanya nitujya muri refect domus ukuntu baje bambwira ngo animateri ngo bamukubise subundi kutambashije abantu barwaye mbwira subundi n'abandi barwaye abashiti ba Binko nabo sinzi ibyo bapfaga ubundi nagatanga ibintu byose birimo Binko biba ari ibintu n'abashiti y'abasubwo nahise mvuga ngo na sheri yawe nakabwa nkabo nakabwa nyine se ndabonaga ari umuntu muzima nabonaga ari muzima ari umuntu ukuganiza ibintu bizima nyine byakunguka gusa nanone urebye inshuti ze tubona ari akantu k'akabwa nta bintu bizima n'undi avuga ni ukumubona agenda nyine n'ubundi se byarwa nyine bigenda gute babajyanye muri biro barabirukana Petroni yaje arabakiza bose ahita bafata bajyana muri biro ubwo nyine mu kanya baratubwira uko byagenze nyine uko byarangiye ntabwo natwe turabimenya yego shabwo nyine dutegereze nyine turebe ko mva ndumva ari ibintu byadangiye nyegereje kureba nyine ukuntu ibintu byari bimeze ko bambwiye ngo animateri yahagaragaye koko ubwo se kandi yaje ngasunika baretse tugapanga tukisohokera tukigira hanze ko byaba ari byiza n'ubundi ko turi board n'abasheri dufite isawa ko nashaka kubasaba agaserivisi hari umukobwa nashaka ko mwajya kundebera muri dorose umva icyo nshaka dupanga umva ndabura fresh nari hano ni amafaranga hano mfite telefone ugiye guhamagara mama umubwire ko ndwara ndemye twasohotse hanze ashobora no kuvuga anze atema amafaranga cyo tujya hanze umva nari urabikora umva ndabikora ndabizi aritabye alo mwiriwe neza ni mama wa Daniela nyine Daniela ararwaye cyane ntabwo abasha kuvugira kuri fone no kugenda byanze ashaka kumwohereza amafaranga nyine arwaye n'umugongo mva byanze pe sawa arabyemeye barabyemeye ngo agiye kuyohereza ubutaha niwe nzahamagara mama wawe mba uzamuhamagare ariko njyewe uzajya umubwira nyine mbashyireyo n'ubwo 20k aha ubize nyine ukaje yewe cyaza akanaguhaye na menshi bana ahubwo tujye dusohoka Queen sigaye mutamose cyabani kariya kana kari gato ko bagufunga barwaniye iki Mashisha kuriya mwana mukunda Okay urumva umushaka cyane urumva ushaka gutereta kariya kana mani ni gato se unana ubwo bibona niba wumva umushaka cyane shaka abantu bameze nk'uyu mani kariya nakana turirimbire n'uturirimbira
ukaturirimbira fresh turamukuzana ariko nutabikora natwe natuzana ubwo niyo nzira yonyine cyane nta kindi ni ukuturirimbira gusa tukamukuzanira nakunze cause you're the one that shines baby you're the one who I got baby in your arms that's where I wanna stay baby in your arms that's where I wanna stay cause you're the one that shines baby you're the one who I got baby in your arms that's where I wanna stay yeah cyane bari cyazura twemeye turaje tumukuzane pe ewana mumfashije kabisa ubwo n'undi munsi uzajya umushaka ubutama ujye uturirimba tuzahita tumuzana buriya rero kantu ko kuririmba urumva ntago urumva abantu kubera mba n'abamenyereye cyane cyazuririmba neza maze rero usanzwe tumenyereye ko ntabwo uririmba cyazuririmba neza pe murakoze kabisa ariko nanjye nkunda abantu ndirimbira bakabyishimira pe cyazine zikuririmbira n'umuntu utabyishimira ngewe ubwo ngubwo muraza kunsanga hariya kuri bloke nta kibazo umubwire kariho ndi mwamfasha kabisa nta ribi none aho tujya guhita tujya tubigukorera murakoze sawa numva ariko hari ibyombo nshaka kwishyira amahane wa mukobwa ngo ndinda yankingurije ayandi se natubikoreshe kamaze mwishyure nari we tuyamwohereza none twahita dusohoka n'amasaha ataradufata ako turakarenga mbese urumva twasohokera kurusha ego barutaramiyo yabiduha twapipe asibundi cyagiye tujya gukina nta note bizobereza muri class mani tucaraje arisaza amahane aradusora muri class twese ako umva hari umubyeyi we waje mushyashya asigara muri class twari afite note zuzuye ariko bari bamwishe byose mbwira mbona nyine ibintu by'inkundo biteranya abantu mbona ibyiza ari uko nakomeza kuba inshuti n'umuntu twakundana bikavura dushobora burundu ese kuba utuje cyane muri classe ntuvuga kuko abantu benshi bambaza impamvu ukuntu nkuvugisha bitewe n'ukuntu utavuga nyine ubucecetse bambaza uburyo nyine ngiye nkuvugisha ariko nta mpamvu gusa reka we mufata nka sister wanjye n'ubundi ko n'ubundi ntabwo mbona ubwo ukundira ibyo gusa wawe nyine tu birenze nyine tu kuvugisha kumenyesha abandi kumva ni byiza ese umuntu umeze nkawe mwana wagafashe mu kigo ni gute utagira girlfriend aya ni amahano ibintu by'inkundo nubwo nari akavuyo mwana uzi ukuntu abana bagusariye se muri dora birirwa bakuririmba uretse kuvuga mbese biracamo narebe none se amakuru y'iminsi si ubona uzunyabiza kuri abandi ese ntakwabiza mfitiye umuzigo wanjye iki se n'umwuka byara ntabwo musenga bamwirukanye nabe ikigoryi ibyo bamwirukanye nibyo twari nari navuze ngo ndibuze kwishyura iriya operasiyo ninjye wayitangirije izima nuko bamwirukanye kandi wowe bari no kumuporopoza ko bashobora kumwirukana burundu ukaba utangitamo amafaranga mu mufungo wanjye ubwo mbwira nzagutema umwana aya ntabwo kandi ntabwo ndabitekereza gusa mbaye mbona byavamo umuntu yabigenza byaba ari byiza aya mu mufungo wanjye tumaze twiyatera bro udakina nta muntu ugikina n'amafaranga yanjye tuza tugane nk'abantu b'abagabo amafaranga nyine tuganira mu mafaranga nawe ujya kuba udakina mwana